Sheri bite? Wowe se ubaye? Neza utese. Nari ngukumbuye. Neza neza. Musi wabaye iki? Ntacyo. Sheri ibintu ko bidasanzwe ra? Ibiki bidasanzwe se Sheri? Ukuntu mubi ukansumagurana n'ubwa mbere pe ubikoze? Erega baby tumaze gukura. Sumva siko watangiye kumenya ubwenge buri so atinyaga ibiki. Erega Sheri hagiye umuntu agifite ubwoba. Nta mpamvu yo kugira ubwoba shu. Ahubwo se amakuru yawe umeze ute? Ni meza nyine. Ariko hari ikintu nashaka kukubwira. Bwira umugore mwiza w'ejo hazaza. Nyine ubundi. Nako. Ubundi se ubundi reka. Nyine. Babi wepa. Nyine reka. Mbwira nyine si uko ufite udusoni. Nyine nashaka kubwira ko bya bintu nabyemeye. Byanyabyo for sure. Nyine nemeye kubwo. Mae nkibaye ikigoryi noneho wala ndakibaje kimbuye kimwego. Cyangwa mu cyongereza no kireba ikintu kigitera. Hello. Hola, Carlos. Aha, ngabasi mubira. Shababu ntabwo wakumva ko yishimye. Sha nanjye nuko be ariko mfite ubwoba. Ubwoba bw'iki se? Ariko be uziko nyiri isugi. Umurerega nanjye ni nkaho ndi imanzi. Tevi tinya Imana uvugisha ukuri bwari ubwa kangahe. Shangiye nyine burabaye bwa gatatu. Iswe devuye ikirayi. Bwa mbere ntabwo wababaye. Abahungu se barababara wakintu. Uzi impamvu mbikoze nuko bambwiye ngo kiza n'ibiheri. Bikize bino bintu byawe ufite hano. Byahita bigenda. Nase Noneho nyasha. Sheri tugenda nawe numva icyo abandi bakobwa bandushije. Tugende rwose. Tugende.